Manzi Miguel ashaka kubaza ikibazo kigira kiti: "Ese uruhare rw'urubyiruko mu kurwanya corona virusi mwabihereza amanota angahe ku ijana?" Icyo twabwira Miguel Manzi ni uko yegeranyije, ijanishije imibare y'urubyiruko rwirinda COVID cyangwa se n'utayirinda, dushatse kujanisha turavuga ko imibare idashimishije, kuko urubyiruko nirwo rusigaye rufatirwa ahantu hirya mu bikorwa no hino bitandukanye byo kurenga ku mabwiriza: gufatirwa mu tubari, gufatirwa mu masabukuru, kujya gusura abantu banduye COVID, kurenza ku masaha bagiye gusurana, bagiye hirya no hino, ndetse bakora ingendo zitari ngombwa. Bigaragara rero yuko urugero rwabo mu by'ukuri ujanishije rukiri hasi. Twumva rero ibyo bidakwiye, kubera yuko mu by'ukuri, nk'uko twabivuze, urubyiruko ntabwo rukwiye kurusha igihugu, kuko nirwo maboko yacyo akwiye gufasha igihugu mu kintu icyo ari cyo cyose, cyane cyane iyo turi mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi. Turasaba urundi rubyiruko rwose rero ko rwakwigana urubyiruko rw'abakorerabushake bari mu gihugu, bafasha abaturage, kugira ngo mu by'ukuri tubone uburyo twahashya kino cyorezo.